Kone rero aba ni abakapiteni bawe ngaba, aba bari imbere. Urabona iriya bendera rikurikiye, iyo ni irya adivesheni. Adivesheni bisobanura icyiciro cy'urubyiruko, ni icyiciro cy'abana mu itorero rya Abadive, ba bandi bava ku myaka 3 kugeza ku myaka 9 aho ngaho naho bafungiye. Hagakurikiraho noneho wa pasifamu, imyaka 10 kugera kuri 15. Urabona ubutabera rwose n'ibirango byose ni foroma yujuje rwose, arujuje cyane rwose, wamubonye. Kurikiraho idarapo rya ambasada, urabona rwose Nyanzize Shede rwose. Iki ni icyiciro gihera ku myaka 16 kugera ku myaka 21. Iki ngiki kera nicyo bavuga ngo bageze muri iyo myaka aba yaba umujyane jewe mu byaro n'isomero ry'imyaka 21. Uri hagati y'imyaka 16 na 21 akiri ambasada cyane. Urabona rero, urabona neza uko bagenda Baje rwose hano mu ntambwe ya Kijiya rwose, mu ntambwe ya Kijiya, eh? Ubona ko baberewe rwose neza cyane. Ndarikira itorero rya Muhama rero, icyiciro cyiteguye kigiye kutugezaho akarasisi, nabo bakwitegura kuko amabendera amaze kugera hano rwose. Bigira imbere gatoya, bigira imbere gato hano kugira ngo baze guha umwanya abari buze kuba bari gukora akarasisi. Byiza cyane rwose, byiza cyane rwose, bimeze neza. Aha itorero rya Muhama rero, ndabona gatekerezo kera ni itorero ry'abantu barabatizwe kandi kubona bari kumanuka, akaba aribo banajya kutubanziriza igitaramo cyacu ku karasisi. Kubona barimo kuza rwose bihuse bihuse rwose. Abana bato ndimo kubona abamuhama, bariya bana ntabwo bandebera neza niba ari itorero rya Muhama batoreje. Abana baravangavanze, baravangavanze, ahubwo habuze umuyobozi wabo. Banza tujye mu bizere. Urabibaza abayobozi, umuyobozi wabo, uwo muntu yagombye kuba ayoboye. Bayobowe na kapitene wabo. Uyu ni kapitene wabo, ni hano kuri Muhama. Buriya ntiyiteguye ya wabonye bariya bantu bamukurikiye. Kapiteni ntakomeze kuyobora hepfo, abaza rero bazane hano. Kapiteni afite uburyo yabyitoje, ubonye hari uburyo rwose ahise akora shoshojoka neza rwose. N'abana bakamenya uko ngo natwe turi bose. Bravo. Kapiteni wabo manza yiteguye kugira icyo ababwira, umwana watojwe ntarabura ngo igitanda natuye. Kapiteni, ufate mikoro. Pasanga rero, Pasanga nabwira ngo babe bahagaze hariya gatoya, tubanze tureba akoresha. Scientist! Quick march! Quick march! Quick march! Satimna abate! Nuko ha. Excellent honor! Buno rwose, Habimana, ndabonamo abana batambaye impuzankano. Uriya mubyeyi ufite umwana nk'uyu nguyu akaba atari kumugura iniforume, uyu mwana buriya bari kumuhemukira. Yiwe yaragiye. Satimna abate! Ubwo nyina nawe icyo umwana yamweretse rwose. Attention! Wabonye bateretse yuti rwose, aba bana bakora igikombe rwose, mujye mubaha amashyi kugira ngo Abana baba barize, baba nuko rwose bapfa kubikora batarize. Reka dushimire ababyeyi baba baragize uruhare mu abana bamenye ibi bintu cyane rwose. N'ababyeyi bagenda bakabagumana, bakabaherana, umwana yakwifuza kugenda ngo ntabwo uri buke. Dushimire ababyeyi baba babarekuye. Attention! Ha, babiseze, bati tuzagaruka amashyi menshi kuri abo bana rwose. Baduseze ariko tuzagaruka, turi kumwe rwose. Bati turacyabategurira ibintu byinshi byiza rwose. Bati ibirori rero turi mubonye ibi ngibi ni ibibanziriza ibizaza ubutaha. Reka bimukire bakuru babo. Bihuse cyane. Bihuse cyane, bakuru babo nabo. Bakuru ba Pasifayinde nabo bihuse rwose, bihuse.